ni General James Kabarebe, we ashimangira ko ibintu nk'ibi bigeze mu gisirikare kaba kabaye, ariyo mpamvu buri wese akwiye gukomeza kubyirinda. Nagiye kubasuza munsi tariki 25 Nyakanga umwaka 2023. Nkuko mwari mubyumviye muri ako gace rareshyizeho katangira, inkuru yasohotse muri ya gazete ya Kagame igihe numvaga cakugira icyo nyivugaho. Iyo nkuru nkuko mubibona ifite umutwe ngo General Kabarebe yasobanuye impamvu RDF yafunze abasirikare bitabiriye kwimuka umutware w'abakono. Nge nayisomye se nubwo bwose bidatangaje, RDF ifunga abasirikare nk'ufunga inzugi, reka sinakubwira. Ariko iyo urebye ibinyoma bya FPR inkotanyi na bakabarebe bibaza niba bibwira ko abanyarwanda ari ibicucu, kuko nubwo bigaragaza ko iyi nkuru y'umutware w'abakono yabateye ubwoba bukabije, kandi njye ntabwo ndi bujye mu byo iyi nkuru murabyumvira Kabarebe abivuga, yatumye wa mugani ahaguruka akaza gutera ubwoba bano bantu, kuko mu byo Kabarebe avuga njye mbibonamo ibintu bimwe na bimwe, bibonamo kwica, numvamo ubwoba, navugamo amaraso, naho ibyo kuvuga ngo ubumwe, njye hari igihe mvuga nti niwumva FPR uvize ubumwe ujye we wumva igitutu, wumve gutera ubwoba, wumve kwica, wumve kugundira, ibintu byabyo byose, kuko nicyo kintu nyine bagenderaho bashyira abantu mu mitwe, ku buryo ikintu cyose kibi nasinyange kuvuga ngo kibi, cyangwa se uburyo bwose witwaye cyangwa se uvuze ikintu badakunze bahite bavuga ngo nk'ibi byabaye ngo urashaka kugira ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bw'abanyarwanda ukibaza utese ubumwe bw'abanyarwanda ni iki, mu gihe tuzi ko hari abafunze, hari abahejejwe hanze, muri make ni nka uvuga ngo agatsiko twebwe ntimukazashake gukora ku byacu. Njyewe rero kugira ngo nsome iyi nkuru nk'aho Kabarebe nawe yivugiye ko ngo bafunze ngo abasirikare byerekana ubwoba, hafi hari n'igihe ushobora kuvuga uti iyo bari abasirikare batajya muri iriya nama y'abakono nta cyari no kuba, ariko kubera ko nk'uko nabo babyivugiye ibintu byageze mu gisirikare biba isimbisi byarenze ihamagara, kuko nyine bafite ko ubwo igisirikare kigomba kubaho nta muntu n'umwe ushobora kuza ngo abe yagira ibitekerezo bitandukanye n'ibyo bashaka ko bakurikira. Nk'ubu hano tuvuze wenda reka mbasomere kuri ako kantu, bavuga ngo mu batanze ikiganiro harimo General James Kabarebe wavuze ko kugira ngo iki gikorwa cy'abakono kimenyekane ari uko hari amakuru ubuyobozi bwa RDF bwamenye ko hari abasirikare batatu bakitabiriye. Yavuze ko hakurikiranywe ibyo bari bagiyemo nyuma barafatwa barafungwa. Kibatsisese iki umuntu bishe ku buryo bafata bagafungwa ni ibiki? Ati General Kabare yavuze ko icyatumye RPR Rwanda urugamba rwo kubora u Rwanda ikarutsinda ari uko itigeza irebera imico mibi n'ikintu cyose kigaragaza ko gishobora kuba kibi, ikakibona hakiri kare ikakirindura. Iyo rero wumvise ijambo kurindura nk'uko nge nabibabwiye, tekereza abana basize agatwe kuri ya rugamba rwawe n'ubu ngubu, kuko ngo niba ese nk'aba bantu b'abakono iyo badasaba imbabazi byari kugenda gute? Uretse wenda kuba bafungwa bamwe bari no kuburirwa ibirengera abandi bakanicwa.
ubwoba bwa FPR inkotanyi rwose biteye ubwoba, ariko baribeshya. Nk'ubu uramutse nawe wigiriye ko nagiye mu misomo abatanze abanditse komantere kuri iyo nkuru, uhita wumva ko bibeshya kandi ko abanyarwanda bazi ukuri kose. Nk'uyu wise Mapyisi waravuga ati umwana bamukubise urushyi batiwe icara, umwana ashyira akabuno hasi arangije ati nubwo nicaye hasi mu mutima ndacyahagaze. Isomo RPF ishatse yakwita cyane ku biri mu mitima y'abanyarwanda. Nawe witwa Kerizo nababwira iki, nimufungane ndetse nimushake bashyire mu Burundi, mu Burundi n'ubundi muravukana. Ibyo babyita on goal muri football, uvuga ngo FPR uretse ko se ko ntacyo bako batabafunze ko babarekuye, gusa nyine ryatera bwoba no kugaragaza ko mu Rwanda hari double standard. Mu Rwanda kuvuga ngo hari amategeko ahari ntagabe akurikizwa kimwe ku bantu bose, abantu ntibareshya, hari apartheid iteye ubwoba. Uyu wise Habimana Jean ati ibi byose ni umurengwe, umuturage wirya akimara ashishikajwe no kubaho, abo igihugu cyahaye amahirwe bararenzwe barashaka gusenya. Nawe vice mayor umwe wa na senateri n'abandi bantu batatu ntamenye bivugiye ko imfura zifuza ko ubwami bwagaruka, ko nta cyaruta kwimika umwami. None ubwo mwabitesha agaciro byavuzwe n'abakomeye, ariko imfura naribashije ngo bisobanura bande? Iri jambo ryarahavugiwe cyane. Undi nawe ati bibaye byiza clan etinibyasi. Undi nawe ati nta ukeza abami babiri intebe za leta ubwo ye ni intore. Nina use ubu byari kugenda bite iyo umukono aba mwene gahutura? Urabyumvira nyine wa mugani, iyo bamwe benshi bari abaza kuba ari abahutu, ibi Kabarebe ari kuvuga barahinduye imvugo, bavuga ati ingengabitekerezo, bavuga n'ibindi byinshi cyane, bajya hari abagacura bagahimba bakaza batera ubwoba. Iyi nawe witwa, iyi nama ntabwo yari kugenda neza itatumiwemo umukono mukuru. Njye mba mbona hari abayobozi wagira ngo ni uyu witwa Fabi, ariko ubu twahindura itegeko nshinga. Ubwo imbabazi basabye zemewe se ko bafunzwe? Abanasomye ko na meya yeguye, bya bintu banza byari byateguwe bifite impamvu pe. Wibaye gusa bahanwa gutya kandi bicujije. Ndi nawe ati ese bamenyanye bate nk'abakono ngo atumirane? Ntibizoroha. Bane nawe abakono babaye abakono da, ese sinumva harimo ibijyanye n'inkono? Ndi Karake nawe ati aya makuru twayarambiwe, mushake ndi ingirakamaro kabisa, nk'ubu isukari, ikirayi n'ibindi biciro birazamuka utitse, ariko turi mu by'abakono, ibyo biratumarira iki? Dore n'ubukonde bumeze nabi, barongeza ubutitsa, ntimubivugaho, mwibereye muri ibyo koko? Shemoniye aha nangiye umugabo turemeranya, ari nayo mpamvu mbarengeye ntabwo ngarutse kuri iyi nkuru kugira ngo nk'ikibuye cyangwa kugira ngo ndangaze abantu, ngarutse kuri iyi nkuru kugira ngo nerekane rimwe na rimwe ibintu FPR ikora biba bihishe ikindi kintu. Nk'ubu ngubu ndemeranya n'uyu Karake, n'ibi bashobora kuba bari babipanze bagira ngo abanyarwanda aribyo bahugiraho. FPR inkotanyi basunika ibibuye binini binini buri gihe kugira ngo abantu bibagirwe ibibera Kongo, abantu bibagirwe ibyo Kagame arimo. Ese bamugani Kagame akorera nde? Kagame udashobora kubona mu baturage, kandi icyo ni ikiganiro nshaka gukora
nkareba imikorere ya Kagame nkayigereranya n'abandi ba perezida mu bindi bihugu, tugafatanya kumva ko Kagame urebye n'abanyarwanda akorera. Reka nkomeze wenda muri izi nkuru bagize icyo bandika kuri iyi nkuru, wenda nagira ngo ko ntabwo nshaka gusoma iby'intore, reka ndebe uyu ni Nahimana niba ari intore nyine ishaka gushyigikira ibintu cyangwa se ari icyo aravuga. Ntihahandi ku mutima wabo haracyari ubukono, basabye imbabazi kubera gutinya gutakaza imyanya ikomeye leta yabahaye. Ni nka bya bindi Perezida Habyarimana amaze gusinya kwa mbese si yarabeshye yagera mu Rwanda Habyarimana ntabwo FPR Inkotanyi niba bamunanije. Biriya ni ibipapuro, masezerano ni ku mutima kubera gutinya bene wabo b'Abahutu b'intagondwa, bari abagogwe b'abakono nabo ku mutima ntibemera ko ibyo bakoze ari bibi. Hagati yabo nta muntu wumva bavuga ko barenganye, umwe buri kure nk'ukwezi na leta irabizi. Nawe se urambwira na bwa bumwe bwari mu yarigiye wibaza ubu se hari umukono uzongera gutumira abandi bakono niyo baba ari batatu bagiye kugira ngo hari ikintu bagiye kuganiraho ngo urebe ko bakwiteza imbere? Yashwi uyu witwa kikina wase mu Cyongereza ndakeka. Rwandans are simply the similar units forming the United Rwanda. All of the differences. I mean, how the Uri and Nago Naita Viji. Now you pass Karati. Gusabim Babazi to Raviranti. Ubyo gushaka kongera kuducamo ibice umuyobozi wisanze muri iyi ngoro shisha akwiye kuvanwaho kuko ntashishoza azize ko icyakoze ikihe cyaha. Nyemajyuri nawe ngewe nsanga ku Banyarwanda umukono ntaribi, ukuntu bari bafite n'umutwe w'ingabo babacisheho sebera no basirikare bana b'u Rwanda mbahaye pole mufunzwe muzira karengane. Icyakora mwihangane ntawuburana n'umuhamba, bazageraho babone ko ibyo bakoze bitari byo babarekure, ndabyizeye. Ikindi ndashimira reka ndebe ni byiza ko babatesheje kwironda oya, ariko se ko hari aho ujya bakunda inyama bati yego turazikunda turabasinga, undi ati turabazigaba n'ibindi, none tujya tubyumva tujye tujya tubiregera. Aya moko yo hari amateka mabi afite, wenda iyo bazanamo ibyo by'amoko atatu tuzi ko ari mabi nibwo yari kurushaho kumva ko bidasanzwe. Ariko njye n'iwacu tuba tubizi ko kala zacu zari abasinga n'abanyiringi, inshuti yanjye ni umwenegitore, bitwaye iki? Njye ntabwo mbivugira kuriya impamvu abayobozi babifatiye ingamba zikarishye ntabwo byari byiza, gusa nk'umuntu waba watumiwemo kereka rwose hajemo ari ya moko tuzi afite amateka mabi nawe nta kibi umuntu yabibonamo. N'ubu njye ntabwo ndakibona, gusa nubaha abayobozi bacu buriya bashishoza iki? Dore bwabo cuca abanyarwanda basigaranye bwo kumva ko bagomba gukurikira buhumyi. Ariko mu miryango kuba abantu bazi ko ari abega bazigabo biba bizwi bivugwa rwose nta kibazo. Witwa uyise Mututsi Fabiati, njye ndi umututsi w'umunyarwanda ntibabinkuramo. Undi nawe ati winsesafa nibe nawe umukono cyo noneho ni ibyaye mukore safuriya. Ubwo se Patrick ati ubwo se abisanze batazi imiryango bakomokamo kubera impamvu zitabaturutseho bizagenda bite? Arabeshye. Wenda reka nsoreze, wabonye wavuze ibyo nakunze, reka niba ari uyu nguyu keka ari mahoro ya ubuse abeguye oya kuba umunyarwanda ntibikuraho ko waba nabo. Nari abantu bagiye bandika ibintu byinshi ubwo naherukaga gusoma, ariko njye mu gusoza icyo navuga ni uko n'ibintu bibabaje
ariko ibintu byerekana ubwoba FPR inkotanyi bafite bigaragaza uburyo abanyarwanda benshi ari gereza haramutse uburyo niyo mpamvu njye mvuga ni haramutse habaye intambara mu Rwanda Kagame na FPR ntabwo bayitsinda azi kwa mugani aba bose bari kuvuga ku mutima aho basirikare batatu ubuze urumva abasirikare batatu bazababarira FPR na James Kabarebe ntibishoboka agomba kuvuga bati ibi bintu ntabwo tubyemera mu mutima wabo kandi ntabwo bazabakuramo ubwo bukono bafite nawe mbwire rero abarakare bari mu Rwanda ibi Kabarebe yibwira ngo RDF irakomeye ese Kabarebe mwabonye ku minwa wagira ngo simbizi bashyizeho amaherena ni uzafata imbunda akarwana n'iriya myaka afite uretse wanakomeza baribeshya kuko ibi bintu byo gushaka koza ubwonko urubyiruko n'abanyarwanda bazabibona umunsi iyo ntambara bahora bifuza izaba yageze hariya mu Rwanda nkaba numva ari hano nasoreza abanyarwanda abanyarwandakazi ndifuriza umunsi mwiza ijoro rigeze igitondo cyiza ubwo nagutambyera amahoro y'Imana umva uko General James Kabarebe abisobanura icyatumye RPF irwara uru rugamba igakomera ikabohora igihugu igahagarika jenoside nuko muri yo mu mikorere yayo ntabwo yigeraga itorerating ikintu cyitwa imico mibi kandi yandi ikintu cyitwa negative tendency cyangwa ikigaragaza ko kizaba kibi yakibonaga hakirikare yakibona hakirikare ikakirandura negative tendency iyo yihoreye ukayirera ukayorora igakura igihe udashobora kuyihagarika n'ibi ngibi dukemura hano ni nako byari kuzamera n'abakono ejo n'abashambo ejo bundi nibande n'abasinga igihugu kikongera kikajyamo ibice noneho mu gisirikare nabivuze ubwo iyo byaje mu gisirikare buri muntu areba bi undi akareba bi ejo n'ejo bundi nshaka kubakoresha ngo ni bene wacu narabamenye naraba identifying nshaka kwikiza runaka nabakoresha igihugu nka gisenge nuko gukomeza biri very dangerous ikintu cyose kiri gifite negative connotation gifite negative tendency gifite imico mibi nuko kirandura kigitangira iyo gitororete inzu kakereruka cyorora kirakura kikazabura igaruriro ntabwo ari bikintu hanga turavuga amaraso y'abanyarwanda ara yamenetse arazamenekejo tugomba kuva hano turi serious dufite icyo dukuye hano mu mitwe yacu ni ikihe dukemuye ni ikibazo kidukemuye cyashoboraga kuzica abanyarwanda nicyo tugomba gukora ntabwo ari ibintu byo gukinisha na amaraso y'abanyarwanda icyafasha u Rwanda ni ikintu kimwe kandi cyoroshye ni ubumwe bwacu nicyo kizaduteza imbere kandi naho tugeze no kuri ya percentage mini ubumwe yavuze ya percentage y'ubumwe niyo tugejeje hano nta kindi iyi nama biragaragara ko yabaye umwanya